mu meze mutse bakunzi ba rwanda topu niyuzi aho muherereye hirya no hino mu bice bitandukanye nizere ko mukomeje kumererwa neza imana ikomeje kubarinda cyane ko ari aribyo tuba tubifuriza mukomeze rero muryoherwe n'umunsi w'icyumweru gusa mukomeza kwibuka kwirinda iki cyorezo cya korona virusi ngira ngo ingamba murazizi ni ukwambara agapfukamunwa neza gukaraba intoki kenshi gashoboka guhana intera rero hagati y'abantu mugashyiramo metero ikindi mukirinda ingendo zitari ngombwa ngira ngo mwabonye ko ibintu byakaze ubwo abantu batangiye kuzamuka bagera mu ijana mu minsi ishize twari dutangiye kubona babiri batatu icumi noneho bikaba byasubiye mu ijana ndetse hapfa abantu bagera kuri babiri ku munsi kandi iminsi myinshi ikurikiranyije ibintu birakaze bimeze nabi ni ugukaza rero ingamba hato tutisanga twasubiye muri guma mu rugo reka rero mbifurize gukomeza kumererwa neza iyi ni rwanda top niwsi nkuko murimo kubiyumva ni nicano ibagezaho amakuru meza amakuru mashyashya atandukanye abavugwa hirya no hino ku isi naw ari mu gihugu cyacu ni hirya no hino kwisi, kwisi. kuko tubageza amakuru atandukanye atandukanyeavua mu rwanda mu bihugu duturanye ndetse n'ibindi bihugu byakure uburayi amerika hose hose aho ngaho turahagera rekrembanzeba rashimire mbashimire cyane mwebwe mudukurikira muri hirya no hino baba baba mu rwanda abadiyasiporomo mwese ndabashimiye cyane ikindi reka nshimire abantu bakoze sabusikurayibe kuri cano yacu ya rwanda topu niyuze muri abantu b'agaciro cyane kandi shishikariza n'abandi batari bakora sabusikurayibe kuyikora murareba rero hepfo gato yiyi y'ividewo murabona handitse sabusikurayibe cyangwa se sabuni mu ibara ry'umutuku ahagana mu nguni y'iburyo hanyuma nimuhabona mukandeho nimumara gukandaho rero murahita mubona n'inzogera iri iruhande rwaho nayo muyikandeho ubundi tujye twibanira umunsi ku munsi ibihe byose turi kumwe mureba amakuru meza tuba twabagejejeho atandukanye avugwa hirya no hino ku isi tuba tubagezaho rero amakuru wabavuga muri politiki mu bukungu uburezi ubuzima ubumenyi n'ikoranabuhanga ubutabera ntitwibagirwa kandi imikino n'imyidagaduro ndetse n'utuntu n'utundi kuri ubu ngubu rero nk'uko mubimenyereye nabwo tubazaniye amakuru mashyashya amakuru adasanzwe utapfa kubona ahandi hantu hose uretse kuri rwanda topu niyuzi muti rero ayo makuru ameze ati ngo mwese padiri uwiyita padiri n'ahimana tomasi noneho yakoze agashya yakoze ibintu bitangaje nabyita niba bisekeje kuko mu by'ukuri rwose umuntu utekereza ntiyagakwiye gukora ibintu nk'ibi noneho padiri rero ibintu yakoze uyu padiri ntahimana thomas cyangwa se witirirwa padiri kuko yigeze kumuba muba kera ariko akaza kwirukanwa kubera imyitwarire mibi agakomeza kwihitira iryo zina rya padiri ariko mu by'ukuri byaramucanze bisa n'ibyamucanze rwose rero ubungubu noneho yakoze agashya aho avuga ko rero ari perezida n'ubundi kuva na kera noneho ubu ngubu rero akaba yashyizeho guverinoma nshya yo mu buhungiro ibintu bitangaje kumva ngo umuntu ni perezida w'u rwanda kandi ntari muri icyo gihugu kibaza u rwanda rero yaruyobora ate uyu padere nahimana thomas rero uvuga ko ari perezida wa repubulika y'u rwanda ku itariki ya karindwi ukuboza umwaka wa bibiri na makumyabiri yashyizeho guverinoma nshya avuga ko ikorera mu buhungiro isimbura iyo yari yarashyizeho muri bibiri na cumi na karindwi iyi guverinoma nshya rero ya padiri na himana tomasi yashyizeho iyobowe n'uwitwa ntagara jean paul wagizwe minisitiri w'intebe uyu nawe akaba yarashyizeho baminisitiri bandi umunani muri abo bamisitiri rero yashyizeho harimo minisitiri ushinzwe gucyura impunzi uyu akaba ari mukamurinzi jani hakaza minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu akaba ari na Hayo joseph hakaza kandi minisitiri w'umutekano uyu ni safari jisite hakaza minisitiri w'ubutabera Nkuru nziza vena hakaza minisitiri w'uburezi n'imibereho myiza y'abaturage ingabire mari mediatrice hakaza minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho ariwe karenze flora hakaza rero na minisitiri w'ububanyi n'amahanga ari we mukankiko siriviya muri bibiri na cumi na karindwi rero n'ubundi padiri nabwo yari yarashyizeho indi guverinoma ahongaho byari ku itariki ya cumi n'icyenda gashya ntare umwaka wa bibiri na cumi na karindwi nibwo bwa mbere rero yari ashyizeho guverinoma aho yari igizwe n'abantu cumi na batatu muri bo rero hari minisitiri w'intebe ariwe akishuri abdala hakaza minisitiri w'intebe wungirije kasinge na dine kerere hakaza minisitiri w'ububanyi n'amahanga ariwe kansime uwizeye minisitiri w'itangazamakuru yari chaste gahunde minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'iterambere ry'umurenge nduwimana daniel hari minisitiri w'imari n'ubucuruzi akaba uwimana marine hakaza minisitiri w'uburezi uyu nguyu akaba mukamana mutega shantari hari rero minisitiri ushinzwe kurengera impunzi no gukemura ikibazo gitera impunzi uyu akaba ari ntakure vilijini hakaza minisitiri w'ibikorwa remezo n'imiturire padiri ntakirutimana gasp hari minisitiri w'ubuhinzi ubworozi n'ubutaka se buranga jean leona minisitiri w'ubuzima n'imibereho myiza y'abaturage akaba yari muja wa yesu sipesiyoza iyi guverinoma rero kandi yashyizweho muri uwo mwaka wa bibiri na cumi na karindwi yari yarashyizwe mu ingabire victoire wari ufungiwe mu rwanda aho yari yaragizwe minisitiri w'umuco umuryango no guteza imbere umwari n'umutegarugori hakaza mushayidi mushayidi de ho wari wakatiwe igifungo cya burundu n'ubutabera bw'u rwanda wari wagizwe minisitiri w'ubutabera Padiri nahimana kandi iyi guverinoma yaje kuyivugurura muri kanama bibiri na cumi n'umunani agira kansime uwizeyimakire minisitiri w'intebe ufite ububanyi n'amahanga mu nshingano amusimbuje ak'ishuri abdara yari amaze kugira umushinjacyaha mukuru ngayo nguko rero ngibyo ibya padiri nahimana ushyiraho guverinoma ari mu buhunzi kibaza ngo iyi guverinoma izakora ite cyangwa se ibaze iyi n'ubundi yatangiye muri bibiri na cumi na karindwi ariko yakoze iki ari mu buhungiro kandi ngo ni perezida w'u rwanda agashyiraho ngo minisitiri w'ububanyi n'amahanga ngo minisitiri w'ubutaka ubwo butaka ataburiho uwashyizeho kuko bose abo bose ashyiraho ni ababa bari hanze ntanu mbese ni ibintu bitangaje cyane bisekeje rwose birimo n’ubusaza ahari wa mugani kuko abenshi ngira ngo no mu minsi yashize hari umuntu wavuze yuko badiri nahimana afata imiti y'abarwayi bo mu mutwe bafite uburwayi bwo mu mutwe kuko rwose ni ibintu biba bitumvikana ibintu bitangaje aho umuntu yifata akigira perezida nta wamutoye ntiyigeze yiyamamaza ngo atorwe ati ndi perezida w'igihugu cy'u rwanda icyo gihugu nta kirimo abo bafatanya kuyobora iyo guverinoma ntibakirimo bamwe baranafunze ukibaza uko umuntu azayobora igihugu cyangwa azacunga iyo minisiteri ahawe ari muri gereza cyangwa se atari mu gihugu mbese bikagucanga ibintu biba bisekeje ngayo nguko rero ejo bundi nabwo yashyizeho guverinoma nshyashya ubwo nyine sinzi ntabwo navuga ngo tubyitege ngo ubu iyo guverinoma izayobora kuko ntayiriho ni iby'abasazi nyine n'abamukurikiza nawe biba ari ubusazi kuko ibyo bintu rwose ntabwo ubundi biba bisekeje cyane ngayo nguko rero ubwo sinzi sinzi uko iyo guverinoma izakora cyangwa ibyo ikora ntawamenya reka tubitege amaso reka rero mbashimire bakunzi bacu bakunzi ba rwanda topu niyuzi aho muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye imana ikomeza ibarinde mukomeze mugire icyumweru cyiza natwe turi kumwe turakomeza kubagezaho amakuru meza agenda tugeraho buri buri kanya turagenda tuyabagezaho mukomeze rero mumererwe neza mugire amahoro y'imana n'imigisha yayo bibane namwe iyi yari rwanda topu niyuzi turabakunda cyane mukomeze mugubwe neza